Madamu Mwemayire rero umwanya ni uwanyu, studio ni yanyu, ikiganiro ni cyanyu, murakoze cyane. Nakoze nako ndanje gusuhuza bakunzi bacu ba Radio Kamba. Uyu munsi twabihinduye ni njye ugiye kuganiriza Jean Paul, noneho arajya abaha ibisobanuro dukurikije uko ibintu twabiteguye. Murakoze rero aho muri hose, tubahaye karibu kuri Radio Kamba. Ibyo rero by'itanga ry'akazi hakurikijwe icyene wawe umbajije birakorwa cyane Madamu Mwemayire, birakorwa. Njyewe hari n'umuntu wambwiye ahangaha arambwira ati Jean Paul, njyewe nagiye njyewe urumva kuva navugunga mu Rwanda mu 2012 sindasubirayo, ariko umuntu abimbwiraga ejo bundi mu 2020 arambwira ati njyewe nagiye mu Rwanda, ndagenda ngeze kuri aeroport hariya bakirira abantu, ndebe utwana tw'udukobwa ukubito tugenda utwo dusore tuvuga how are you sorry niki, ati ndebamo ndashishoza ngo ndebe ko nabona byibura umuntu ufite bonjour, ati wa wundi tuziranye twiganya, ati ndahebe, ati hose serivisi zose ndazenguruka ndahebe, ati ni gute ubona abantu nawe ubwawe n'amaso yawe ugahita ubona ko harimo ivangura rwose rwe ibyo wavugaga byirangamuriraga mu nsi ubwo usiranga muntu ubyo by'ubututsi se kugira ngo abantu ba premier genocide baba ese reka mubaze ko bakujugunya mu cyobo bigeze bakubaza irangamuntu yawe, ntawe babaze amarangamuntu ni ku mabariyeri wenda wagiye kure, ariko abantu bari baziranye iyo bagura umututsi baga bakuzi nta byo kwirwa babaza irangamuntu kuza bagashorera cyangwa bakagutsinda mu nzu, ubwo si ko abantu mwari muturanye bari bakuyobewe. Ibyo amarangamuntu byakoraga ntabwo irangamuntu hari ikibazo cyane, byakoraga nko ku mafishe wenda abana bagiye gutsinda bakabakoreramo itsembatsemba ryo kubakupa ntagire abatambuka ari abatutsi, wenda mu gutanga akazi ibyo nabyo barabirebaga bakamenya ngo uri bwoko ki, ariko kuvuga ngo kwica muri jenoside ni bake cyane babajijwe amarangamuntu. FPR rero nayo ariko reka nkubwire wenda no kumbwira uti igihe kigiye kudushirana, ariko reka nkubwire akantu kamwe, reka nsoreze kuri aka kantu. Ni ibintu byikoze mu Rwanda, uriya mujyi njyewe nawuvukiyemo mubamo nta coin y'uriya mujyi, nta nukuvuga ngo nta gace k'uriya mujyi ntazi. Ubu nshobora kugenda nkakwereka aya ni amaresitora y'Abagande, saa sita z'amanywa wajya kuryayo nta wundi muntu usangamo, usanga ari abantu b'Abagande, n'ibiryo bateka ni ibyo ngibyo, ni agatogo ni iki. Noneho nshobora no kukwereka ahandi nkavuga nti hariya ni mu basope, hariya ni mu bavuye i Burundi, hariya utubari tw'inzoga bavugira bati uriya niko hariya ni wavuye i Burundi mu Dubai, hariya n'abavuye Congo, hariya ni resitora y'abavuye Congo, hariya mu mugira ni papeteri y'umuntu wavuye. Ibyo bice birahari birigaragaza, yaba baravugira bati muri Rwanda Revi utagiyeyo witwa Mary kwa kundi twavuze, utitwa Jackie utitwa iki, barakureba isisemi gatinda. Ni ibintu byikora nta kubaza irangamuntu, nta kubaza iki, bagenda kandi bahererekana bahererekana. Njyewe nkiri umujyanama mu mujyi wa Kigali twagiyeho dusimbura Mutsindashyaka yari meya, hanyuma avaho asimburwa n'uwitwa Kirabo. Mu kuhagera Kirabo yahise akumva abakozi bose ba Mutsindashyaka ngo bariya ni abasoperi, ngo nta kintu bazamarira, ngo arashaka kuza nabyo. Noneho turi mu nama, ikintu cya mbere twapfuye ni icyo ngicyo. Njyewe nkabura navuga nti abantu ni abahanga, turanakorana mu makomisiyo, dore ibintu baba bakoze ni ibiki, ntazi ibyo ari byo, ntazi iriva n'irirenga. Kumbi bo harimo yaka irivaje yuko we yaje kubivuga nyuma, meya aravuga ati njyewe sinshaka gukora n'abantu ntizeye, niba ndi meya baranshyize hano ntago nakorana n'abantu nizeye. Uzi abantu yaragiye azana barumuna ba Kabeja, umwe wamenya amata Kabayija, umwe wamenya amata wabugoye amata, aragenda uwo mwana ngo yari auditeri, niwe mfasheho urugero ariko lisite yose ndayizi, yaragiye akubita amanota ya nyuma. Noneho wari ushinzwe kubahamagara, guhamagara abakozi mu gutanga akazi, akajya ahamagara noneho yaza kuduha raporo akatubwira ngo wagize amanota menshi, wagize muri za 80 menshi wa mbere, ngo yamubuze kuri telefone. Urumva totoke uwa kabiri ngo nawe ngo yaje akererewe ngo musubizayo, ati nafashe uwabaye uwa gatatu. Ubwo uwabaye uwa gatatu ninde? Ni uwo nguwo yazanye. Ibyo twabaga tubishingiye kuki?
akazi kamunaniye raporo azana zipfuye ntazi byari byo ngo ni auditeri w'umujyi wa Kigali kugeza ubwo nawe yivugiye atakazi karananiye arasizira noneho ukumva politiki hari nuko meya we muri sekretariya ye mu bakozi yizeye mu myanya ikomeye araprasama abantu bavuye Uganda be ku gitiki ibyo kandi n'abantu bavuye babaga mu Rwanda tubwiye guhaye ministeri FPR kumvumvamo gakeya nawe arwana no kugira ngo arebe uburyo yashyiramo abantu ariko sabahabwa imyanya ikomeye mu Rwanda bahoze mu Rwanda nibanga ni bake cyane aba rero bakomeye aba ministre abo bandi bose usanga muri ministeri rwose ari abantu be ikenewe kandi ntawe ubimubaza ikibazo bigize kukibaza Kagame baramaze ariko ndumva ari abanyamakuru b'umuseso muri bya biganiro bajyaga bagirana ni gute ujya gusanga ugasanga umuryango w'umuntu tuvuye mu muryango wa Nyamvumba Nyamvumba ni general ni bari general major ni bari iki ngo ayobora ibi muri umuntu nawe ngo ayobora Belite ntuza muramuwe ngo ayobora Rwanda Revenue ngo ukabona famiye imwe niyo uri ibigo bikomeye cyane ati ni kubera iki Kagame ikintu yabasubije arabwiye ngo ariko ngo ubwo bari bavuze Mary by inegera ngo n'umugabo we na n'iki ariko ngo abo bantu ngo igihe bikoreraga imvungure ngo mwebwe mwari heye ni igihembo barimo guhabwa imvungure zari zishyushye ngo bazikorera ngo uwo muvuga ngo yavanaga imvungure ngo ivuga ndetse nzara ariho wakazizana ngo akazigeza ahangaha ngo none ngo murimo ngo muravuga ngo kuki yahawe umwanya ngo utashengera kuri icyo ngo amuhe umwanya n'iki ngo ngiye ngo ibyo ngibyo ariko stire ni ikibazo niba yarikoreraga imvungure hari undi wari uri mu gihugu nawe arimo kubaka ibyo ngibyo barimo kuyobora ibyo ngibyo barimo kurwaniramo navuga byinshi kuri iki kintu cy'ikene wa muri iki gihugu kuko niryo shingiro rya byose niryo nibyo ubona ugasanga turadukaritsi twose tw'utudukuru twuzuyemo twitekeyemo abantu babaga mu gihugu tufite utuzu tumwe tw'imenenure tumwe nyine uwo mutsindashyaka w'umwibone nawe yaje kuvuga ngo nibyare baramushutse akajya yirwa asenyera abantu barangije baramufunga abamaze kumukoresha akazi kose baramufunga abo ngabo niho uzabasanga ntabwo uzigira usanga umwana wavuye Uganda uzamusanga akubwira ati jyewe iwacu ni mu Mutara dore ukuntu hameze dufite inka runaka n'ibimunanira ati kandi inka zanjye ntabona aho zirisha nzazisubiza i Buganda ibyo wahoze uvuga imitungo yose bayisubije i Buganda n'ubu ngubu abanyarwanda benshi bari mu Rwanda bazabirebe abanyarwanda bavuye hanze bari muri kiriya gihugu cy'u Rwanda imitungo myinshi yabo yibereye mu gihugu cy'u Buganda ntabwo iba mu Rwanda bagenda bahunikayo bagura y'amafamu bubaka amastasiyo bubaka amahoteli bagira ni nacyo kibazo bafitanye gikomeye cyane n'u Buganda ubu baribaza igihe byakomeza bitya harya bizagenda bite imitungo bafite izarangirirayo bizagenda bite bazajya niyo mpamvu ubona bura badashobora kenshi nubwo babitera hejuru gutera ibuye rikomeye Museveni ngo bakomeze babwirataho kubera ko abitse ibintu byabo byinshi cyane mu kiriya gihugu kandi kera aho ngaho navugaho byinshi kuri ibintu by'ikene wabo no gutanga akazi n'iki reka mbe mpagarikiye aho ngaha ntabwo umwana barakubwira cyangwa undi muntu wakubwira ukuntu iyo ujya gusura abantu kwinjira bakakubwira batari kose yewe mwawe uri uwo kwandi ukabasubiza hehe harya batuye hehe twari hano mu Rwanda ahagana ubusura cyafite ababyeyi umuntu agakubaza kugeza kugira ngo amenye neza waba rero ugira ibyago byo kuvuga nk'akongereza cyangwa nako amahirwe yo kuvuga nk'akongereza agatangira kukwibeshya ati uyu nawe ni uwacu tu ibyo nta nubwo byabaye kure njye nabibonye iwanjye umwana wanjye yagiye kugusura abana bigana urabona hari amashuri y'indoba nyine yigamo ngo abana bishoboye nanjye rero ko ibyo kuvuga ngo nabahehe niba ari ingufu z'amafaranga zo nanjye nagerageje kuzikoresha mushyira mu ishuri ryiza ariko noneho yajya gusura abandi bana umwana yagiye gusura ntabari we baganira hakaza umuvandimwe cyangwa se umwana cyangwa nyina niko suru waheye ndowahana witwa ndetse akumva amizina rye ririma none se mwa njye nari ntaravuka ntabwo mbizi ati nyine atubwira ko babaga hembere y'intambara ati babaga hano kose nibyo ariko ntabwo uri umunyarwanda ndati ndiwe uzongera ubaze mama wawe neza
iyo message bari iyihe bahabina nayo ni bya bindi byo kumenya message nyine ni ukugira ngo umwana atababaye bundi umwana baje gusura mugenzi we atanatekerezaga ibyo bintu atanatekerezaga niki ariko hari naho bamara kumushimuza batyo bakumva atari wabo ntihagire n'amazi yo kunywa mu cyangwa na wa mwana yaraje gusura bakaganira batishimanye kubera ko bamaze kumugira gute bamaze kumubwira nabi kumubwira ibintu yes ni mwana wanjye baramukomerekeje batyo rwose aratarambira ati nzongera kugira umuntu njya gusura uzajya nshaka ajya ziwacu ntabwo nzongera kujya kuza ibyo bibyo bipeka ya kirivaje tuvuga abantu bakayikwepa nyamara nicyo kibazo kiri mu Rwanda cyahantu abantu bakora ibintu bakabresa cyangwa se bagakomeretsa umuntu nyamara wajya kureba no mu nzego zindi z'ubukungu ugasanga niko byubatse ugasanga abantu bubatse mu buryo bwaho bavuye naho baturutse ugasanga umunyarwanda wabaye muri icyo gihugu we ubwe arisa ntiyisanga muri ibyo byose kubera ko ntago ari we watsinze ugasanga batsinze barikubira byose ibyo rero twabivuga ngo muramo muravangura nta uvangura ahubwo ni reality ibuse njyewe navuga ibintu nabonye n'amaso yanjye ukambwira ngo ndikubivangura keretse ari njye wabihimbye ko ntabyo nahimbye se kuri kurababaza Jean Paul kuri kurababaza nibashaka ko tubivuga ariko nitutabivuga ngo nabari ababirukaho babanze bamenye neza ko bari mu mafuti tuzatatagira ntabwo ushobora guhisha igisebe ngo kizabe nibareke tubivuge niba atari byo batubwira ibiri byo baze tunegosiye mbese tuganire twicare tudibetinge batwereka icyo batekereza natwe tubereka icyo dutekereza ariko ibyo kuvuga ngo twabivuze twakosheje ntabwo twakosheje nibaze badukosore mu biganiro baze badutsindishe fakite noneho nimba bafite ibindi badusobanurira batubwira ati hano mwayobye dore ukuri nuko ariko twe turabibereka turagerageza kubereka ati dore murimo murahemuka nubwo mwakuye amazina amoko mu ndangamuntu ariko cyari kigenderewe ni ukugira ngo muzikubire imyanya yose myiza he kugira uvuga ko muri ubwoko bumwe sisa ya kandi noneho si ubwoko bumwe ariko ni ba bantu bavuye ahantu hamwe nibyo niko bimeze ngo bagahereka niko bigenda niko bigenda batangira ari ubwoko bumwe nyuma nabo bakaza kwicamo ibice none se ku bwa Habyarimana ho siko byagendaga batangiye nyine bavuga ngo ni abahutu bari ku butegetsi birangije bati oya si abahutu bose ni abakigabanye nduga barahijwe ibyo rero niko bigenda n'ibi ngibi batangira bavuga bati abatutsi nibo bari ku butegetsi ariko njyewe iyo umuntu wese ubivuze ndamubwira nti oke muri bariya abatutsi bose uvuga bari muri Rwanda reveni bari mu ngabo bo basigenerali bakomeye nkekaho umututsi abaga mu gihugu umwe cyangwa babiri cyangwa batatu ukomeye uvuga ijambo rikijyana nawe akaba yafata imyanzuro bakamushaka bakamura abarimo ni abagirirwa abandi nabo ni abashyigikiye barukurikiye izindi nk'uko twahoze tubivuga kare ariko ugasanga ba bandi bari kakatsi ko k'abavuye i Bugande njyewe burya n'abavuye i Burundi n'abavuye i Kongo nabo mbita barukurikira izindi kuko nabo nta jambo ijambo rifitwe na wa wundi nyine umwe wavuye i Bugande niwe wicara akavuga rwose ukumva ko ijambo rihamye akavuga icyongereza cye akavuga igigande akavuga iki akaganira na mugenzi we bagafata imyanzuro ifasha uzaba rero no mu buyobozi nibo ubona bavuga abaturage bagakangarana abandi bose baravuga bati tu ni nayo nyine nuriyo yewe umuntu yavuga byinshi tuzakomeza ubutaha mugani wawe bavuga y'inzuki ntiyabakiriye ubuki ariko n'ubundi turacyafite igihe cyo kureba no gukangurira bene wacu gushirika ubwoba no kureba ikibazo uko giteye bakareka kugenda bagica hejuru bagitwikira kuko uko batwikira niko ibintu bigenda biba bibi rero dusoza na ugire nk'akantu wakongeraho nimba ukore conclusion y'icyo twaganiraga
yewe nta nagira ngo gushimire nshimire nyine n'abazakurikira iki kiganiro kandi mbwira abanyarwanda ko ibi byose ari tuba dukora ni ubutumwa tuba duha abanyarwanda kugira ngo u Rwanda n'abanyarwanda bakire ibyo twita kugangahura igihugu tukandika ibyimba kugira ngo gikire. Ibyo rero tutabivuze n'ubundi tuzakomeza kubyubakiraho niho ya mishinya y'abanyarwanda izamukira abantu bagakomeza kubika ku mutima uzageza aho iturutse akavamwo za jenoside nk'uko twagiye tubibona mu Rwanda. Rero dukoreshe uko dushoboye kose buri munyarwanda avugisha ukuri ibyo yabonye kandi tubishyire ku mugaragaro nta kubica ku ruhande. Hanyuma ntitweruke tuvuge tuti none umuti w'ibi bibazo dufite wabuje. Nta kindi rero kizakiza u Rwanda ni icyo ngicyo kuvugisha ukuri no kugira ubumwe hamaze gushimirwa kuri uko kuri. Reka rero gushimire nawe ikiganiro rwose cyagenze neza cyane ahubwo uzajya uhora uyobora neza ibiganiro bikagenda neza. Urakoze cyane. Yeah, murakoze Jean Paul. N'abari baduteze amatwi mwese turabakenye. Nare aharyana. Bye bye.